ko harimo n'udutabo duhereza abakobwa bagiye kugenda ni sinabijyamo cyane ariko bibyo ngarutse ku kintu kugira ngo tukirangize ikibazo nyamukuru n'iki nihe mpamba waha umukobwa tuzi neza ko bibiliya ivuga ngo impano nziza kandi itunganye ituruka ku Uwiteka bibiliya kandi katwereka ubwenge bw'uburyo bubiri hari ubwenge bw'Imana butunganye kandi bukwiriye akaba n'ubwenge bw'abantu cyangwa se bibiliya nabi ibyerura inyamaswa abantu ubwenge bw'ubucakura ubwenge nuko ntuzabwira umugabo byose ubwenge bwacu bwa kimuntu bitewe n'ama experience twagiye twiga twasanze twe tutatanga ubwo bwenge ahubwo tubwira abantu kugira ubwenge bw'Imana ubwenge ni iki ubwenge umubyeyi wakubyaye ntago ari we wishimiye kugutanga ku mugabo rero bazanaga undi simbura ariko ufite ibwo bwenge bwose n'umutima wa kibyeyi kugufasha kugira ngo ashobore kuguha impano impanuro zose zo kukugeza hariye ibyo rero ntago byakorwaga umunsi umwe wa bridal shower nta nubwo byakorwaga wa munsi umwe gusa w'ibirori wabonye umufiance byakorwaga mu neguro za kera zakure ukiri isugi uri umukobwa muto ya upfunduye amabere ubu rero agaseke gasigaye gahabwa umuntu isaha imwe muri bradisha ariko se ubona ziriya nama zo muri bradisha wa bo hari abantu benshi batemera bavuga ati bradisha wahubwo nayisenye umuryango ntacyo bimaze ibi ubujye ujya muri ma bradisha wa mama paste turanazigira hano mu itorero z'abantu ba Kristo banyu yego ariko nkuko bivuze wenda nzagutumira twayikose niki ndavuga nk'intumwa y'Imana apostle Paul Gitwaza azaba ari kumwe natwe ndetse nanabibwira abantu yuko dufitanye umubano nawe dufitanye umubano nawe ntabwo hano dutumira umuntu gusa kuko tumuzi hivuga butumwa ya ahubwo ni umuntu dufata nk'umubyeyi ndabyo ngira ngo mbikubwire rwose kuko ntabwo tumaranye igihe kinini cyane mu rugendo ariko nkanje muzi kuva muri 97 rero kuba tubakurikirana ari abantu tuziho ubuhamya ndetse n'umurimo mwiza azaba ari kumwe natwe muri iki giterane muri iki giterane dutegura muri uyu mwaka muri uku kwezi kwa karindwi apostle Paul Gitwaza umuyobozi mukuru wa Zion Temple na Authentic Word Ministries ngira ngo ni ibintu byumvikana ubwo no kuvuga ngo Dr. Paul Gitwaza arava muri Amerika hitira mu giterane hano koko yenda kwitabira Afrika haguruka nchuti bakunzi ba iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko turi kumwe n'abakozi b'Imana ni couple nziza cyane n'abantu Imana ihamagaye kugira ngo bayikorere umurimo wayo bya bindi nkunda kuvuga ngo iyo Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye ibanza kumunyuza hakomeye ikamukomeza kugira ngo uzabone nawe uko aza kugukomeza turaza gutangira n'icyo kibazo cya mbere mbaza wendo bishop mubaza nti ni yihe nyungu Imana ikura mu kugerageza uwo ishaka gukoresha ariko mbere yaho reka mama pastor abanza dusengere adushyira imbere y'Imana kugira ngo ize kubana natwe mu iki kiganiro amen murakoze reka dusenge Mana turagushima kuri Imana nziza kandi itegeka ibihe tugushimiye ko uyu mwanya wawumenye kera kandi uri mu mugambi wawe turasenze mu izina rya Yesu ku bwacu twicaye hano ndetse no kubadukurikiye bose kugira ngo bahabwe umugisha kandi imitima yabo ibashe kungukirwa mu bivugwa byose n'ibikorwa byose icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu amen amen tubahaye ikaze rero kuyoboka mana murakomeye mumeze neza turashima Imana cyane wow ni byiza cyane uko nsuhuje amahoro umwami araturinze wow muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo tugiye kubana nabande muri kino kiganiro kivuga butumwa nitwa Pastor Rebecca w'Imana nkaba ndi umubyeyi w'abana batatu uyu akaba ari umutware wanjye wow tukaba dukorera Imana muri mitorero ryitwa Light Gate Church cyangwa se mu Kinyarwanda irembo ry'umucyo ndumva ari ibyo amen ya murakoze Joel nitwa Nkuranga Ronald nkaba ndi umushumba witorero Light Gate Church nkuko Pastor Rebecca arabivuze ni madamu turakorana umurimo w'Imana
Imana duhaye umugisha abana batatu. Wow. Murakoze. Ngirango ari bicyo. Murakomeye rero hano muri Right Gate Church. Imana itugire neza, turaho turavuga ubutumwa. Imana ikomeje kudushyigikira. Nibihe twaciyemo murabizi bya COVID. Yego. Ariko twagiriwe ubuntu, turongera turakora. Turamahoro muri make. Wow, Imana ishimwe. Amen. Reka rero uko ntangiye nsuhuza bano batumirwa ariko namwe mbasuhuza aho muherereye hose abari mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali muri diaspora mu migabane itandukanye Canada, America, Australia, mugabane w'Iburayi ndetse no muri Asia mwese Imana nikome ni henshi ariko imigabane ndayirangije aho nibagiye yarya no mu bindi bihugu bya Afrika mwese aho muherereye mudukurikira turabasuje cyane urebe ikiganiro nk'icyo ukaba ubabaye ufite agahinda wizere ko Imana yatabaye abandi nawe izagutabara ijambo ryayo rivuga ko naho yababaza umuntu ngo itabikora iteka ahubwo igigera ikamugirira ibambe ngikamwishimisha ibyishimo bingana n'igihe yababarijwe iminsi yamubereye y'ibyago ikaba iy'ibyishimo naho we wishimye rero ujye ukunda gutabara abababaye nkuko wa muririmbyi abivuze ko abajyana na Yesu gutabara abandi aribo bagabana umugisha w'Imana. Iyo ntangiriro y'ikiganiro cyanjye. Ubwo iyo ndangije kuvuga ko kana abantu bamenyereye bahita bavuga ati Joel yinjiye mu kiganiro. Hari ikibazo rero nari mpereyeho mbaza Pastor. Ni ukubera iki Imana ikunda kugerageza umuntu ishaka kuzakoresha. Mbese kubona umuntu w'umukozi w'Imana upfuye kuza gusa turutse iyo ngiyo ngo azabyidumbukizemo. Abenshi niyo aje abyidumbukizamo gutyo. Bikunda kutamuhira ahubwo umuntu ukorera Imana ni wa wundi ukubwira ati Imana yanyujije aha bya mbese wageragejwe n'Imana ufite ahantu yanyuze ni iyihe nyungu Imana ikura mu kubanza kugerageza uwo yifuza kuzakoresha yego ukoresha ijambo kugerageza nibyo koko Imana igerageza nkuko ngira ngo muzi nkuru iburyo ngira ngo ni mu gutya kwa kabiri aho bavuga bati yabakuje ukuboko kwayo Abisirayeli mu Giputa ngo bacisha mu butayu imyaka 40 ngo ariko kugira ngo ibagerageze rero impamvu nibaza ko abantu Imana yifuza gukoresha ihitamo kubacisha mu bikomeye yego hari impamvu nk'ebyiri impamvu ya mbere nibaza ko Imana ibigira ngo irebe motif umuntu yari afite uko gukorera Imana ni byiza ariko hari nanone bisaba ko umuntu atekereza ko umuntu tuvuga wenda nk'urugero nk'atwa abapastori murimo wivuga butumwa gutangira amatorero makanisa gutyo si ikintu umuntu yarakwiye gukora nka ambisiyo cyangwa se nk'ikintu ahubwo ni ikintu Imana iguhamagaramo ariko nubwo ikiguhamagaramo kugira ngo mugendane urugendo wowe nk'umuntu wambaye inyama n'amaraso hari ubwo waba ufite izindi motif bigatuma rero kenshi Imana yifuza kugira ngo uko imyaka itambuka uko ibihe birusha gukomera cya kintu wavuze ko wabwiye abantu ko Imana yakubwiye gishobore kuba cyacishwa muri urwo ruganda kambyite gutyo kuko umuntu arabyuka akavuga ati itorero ryanjye ryitwa Light Gate Church International niwe watubwiye ko ari international none uko imyaka itambuka kene kumena ko wa mugani ari international so ndavuga kuri kote y'uburyo Imana ibishaka kugira ngo igenzure neza nawe wimenye nibihe bigusogo bigugosore neza ushikame kuri cyakintu ko buri kintu cyo gutangira kiroroshye umuntu wese yatangira ariko noneho ndavuga umuhamagaro numuhanuzi n'intumwandiki gutyo ariko gukomeza ni kindi icyakabiri gukomeza uruwizerwa nabyo ni ibintu bikomere rero urumva izo ntambwe zose umuntu wambaye inyama n'amaraso Imana igomba kubanza kumuha igihe kugira ngo izo motifs zigende zisobanuka neza icyakabiri ari nacyo nsorezaho nibaza ko kenshi uhamagawe Imana nawe igomba kubanza ikamukoramo umurimo ukaba developer kuko
imana yaguhamagara nibyo kuko ari kwiyerekwa rigenda risobanuka buhoro buri kw'imyaka itambuka rero hari byinshi imana iba yifuza kukudevelopamwo cyangwa se kugukuzamwo kugira ngo gukure ku rwego runaka gushyira kuri rwego ngo ndavuga mu myumvire muri karakteri mu myifatire yawe so nibaza ko rero ibyo bintu byose tunyuramo biravuga ngo mureke kwihangana gusoza umurimo wako nduvuga ngo rero tugomba kugeragezwa kuko hari ubwo abantu bacika intege biravuga ngo ugoswe n'amakuba n'igitutu ngo hanyuma ukagamburura gukomera kwawe kuba ntako kandi magambo udutege twandane bari ntatwo rero izahabu nyira muri urwo ruganda kuko nubundi imana ibyo guhamagariye n'iby'agaciro so hari impamvu zirenze izo ngizo ariko ndibaza yuko imana ni umubyeyi bishaka kugira ngo igucisha ahantu ariko uzashubure noneho kutayihemukira ni nk'ikosi mbese voilà no kutayihemukira kuko burya abantu bashobora gutangira ufite ibitekerezo bitandukanye ariko kwa kugucura kwa kugutunganya arahugera imana ikavuga iti umuntu rwose mufite icyizere na Yesu umwami wacu imana yaramuteguye kumara imyaka 30 nibaza yuko nk'umujene wa 12 13 yumvaga yakora ibintu ariko imana imucisha ahantu gutyo ndumva ngira ngo ari ibyo Joel reka twumve na mama pasteur niba hari kindi yongeraho yes ndumva abivuze ingenzi nakongeraho ikindi gisa nk'icyo yararangirijeho mu rwego rw'umuntu ku giti cye bwite icyo biba bigamije yabigamije nawe kukumenyesha neza ibyo urimo nabitanga nk'urugero nk'intumwa za Yesu yarazihamagaye ariko zari zifite ibyo zitekereza ntizitaye kumenya icyubahamagaye abashakira niyo mpamvu bakomeza ese ubwami bwawe buzaza ryari ubwami bwacu uzimikwa ryari kugira ngo mbibe umuso akababwira ati ariko ubwami bwanjye si ubwaha ukabona ko mu byukuri icyo bakwita kugeragezwa ni kudasobanukirwa wahamagawe we azagenda he nibica azacamo hari nk'uhamagarwa murimo akumva ko agiye kuzuza abantu mu itorero abona ibyacumi wenda bitari muri motifu mbi bifasha umurimo ko atazaca mu kubura afukode bukabura ko atazaca mu kuba yategereza n'amakristo ntibaze akumva biri bite bibamaje rero bimwe mu byacamo ni experience y'urugendo yego si yego biba bikomeye ariko bimukomerera kenshi kuko atabitekereje ni experience y'urugendo nicyo numva nakongeraho mama pastor ugifite microphone wenda hari icyo nabaza bajya bavuga ngo iyo umuntu yahamagawe cyangwa ari mu muhamagaro w'Imana ubwe ni Imana abazi igihe yamuhamagariye anibuka uburyo yamuhamagaye yego hari bamwe mu mama pastor tujya tuganira bobo bakaba atari abapasiteri kavuga ati reka reka njyewe nyine umutware wanjye ndamufasha uko nshoboye mugira inama ariko njye numva nta muhamagaro wo kuba umushumba mfite sibyo hakaba n'abandi tuganira ubutware akaba ari umupasiteri nawe ari umupasiteri nk'umuntu akubajije wenda nka mama pasiteri umuhamagaro wawe waje uti wamenye ryari ko imana iguhamagarira kuzashumba abantu b'imana ntumbwire kuko ntumbwire ngo kubera umugabo yabaye pasiteri oya ndashaka kwibariza wowe person je vais la rambuza kuvuga ibyo kandi wenda wasanga ari byo wenda ariko kuvuga ariko na navuga ko ku giti cyanjye muri experience yanjye nizera ko akenshi ari uguhamagarwa cyangwa se duhura n'imana mu buryo butandukanye kuko Imana yereka abantu uburyo butandukanye ariwo yereka mu nzozi nk'uko uvuze ngo ukabimenya ukamenya n'umunsi kumenya n'itariki hari n'uwo babana mu rugendo rw'ubwizerwa no gushaka Imana no kwinyoterwa ukazisanga intambwe zawe yaraziyoboye muri ubwo buryo twavuga nk'urugero Dawidi ayobora ari kuragira intama ntiyarazi kuko ari kuri test cyangwa se kukugeragezwa ko kuzimikirwa kuba umwana yabaye umwizerwa mu kintu yakoraga cyoroshye cyo kureba utwo dutama kandi ubona rudutama n'abashumba bose baragira ariko bibiri ivuga ngo Imana yabonye umutima wirawishimira sinzi nta bintu bihambaye by'amayereko akomeye nta nubwo yakoze ibintu bikomeye ngo arareba abakene aragira iki wenda nk'iby'abantu batekereza ariko yarebaga umutima w'ubwizere ntekereza ko akenshi wari umuhamagaro uri authentique akenshi rero ku giti cyanjye ngarutse kuri aho
ngewe narakijijwe nkunda Imana rwose nta ntago narebaga umupasteri mvuye ngo numva nshaka kubakiriye ahubwo naharaniraga iteka kumva nakunda Imana urwo rukundo rw'Imana Imana ikakuyobora ugakunda abantu kuko hari n'impano iba yaragushizemo kuganiriza abantu niba ushishikariye kwiga ijambo ukarisangiza abantu intambwe imwe ikayobora ku yindi ntambwe ngarutse neza ku kibazo cy'umutima ngewe ku giti cyanjye ndashaka no gushimira n'Imana wenda abantu bamwe babyibaza wenda bakubona ariko batajya bamenya n'itangiriro ryawe nabanye na pastori atarinjira mu murimo w'umuhamagaro w'upastori ariko nawe yakoreraga Imana mu murimo aho twasengeraga yego mumenya nk'umukozi w'Imana ariko muntu akunda Imana igihe kiza kuba kimwe hazamo noneho no kwisumbura ku bushuti ubwo urumva umenya n'ibindi birenze ibindi ariko by'ubumana nta kibi cyari kirimo mbese ubwo bishatse kuvuga ko inkuru y'urukundo rwanyu tuzakora mu kiganiro gikurikira nuko mwahuriye mu murimo w'Imana yego icyo cyo mubaye mu kivuzeho gato yego rwose mu nzu y'Imana yego so umuhamagaro wo ku buzima bwe ntago namushatse ari umupasteur yego namushatse atarabo umupasteur mu nzira y'uguhamagarwa kwe no gutozwa hari ibyo Imana nanjye yambwiraga mu bitewe n'ibyo twaganiraga yinjira mu muhamagaro nsa nkaho natojwe munsi ye arimo yinjira mu muhamagaro yego rero byamfashije kutamera nk'umuntu uguye mu kintu kimutunguye ariko ntibyahise bingira mu pastor muri ayo magambo niko navuga ariko byamfashije gufungukira gukorera Imana na bwa bwizerwa igihe kiragera abantu ngira ngo nibo bemeza umuhamagaro ku buzima bwawe umushumba mukuru niwe wemeje uwo muhamagaro w'ubupasitori ariko njyewe nari nkirimo wa mutima wo gusohoza by'Imana ishyizeho impano zawe gusohora igihe kiragera rero birahamywa ko mbaye pasitori ariko kugeza ubu si uko hari ikindi kintu kinini nuko nari mfite umutima ushaka gukorera Imana no kuyikunda yego rwose ndumva ngerageje kubusubiza bitameze nka bya bindi uragerageje aha reka mbaze pastor noneho rero aha ni gute ubundi nkatwe wenda tutaraba pasiteri ni gute umukozi w'Imana uriho umuhamagaro w'Imana cyangwa wahamagawe n'Imana wamumenye kubera iki muri iyi minsi hari aba pasiteri ubona namaze gusobanukirwa ko nakantu menye vuba sinarinzi ko burya ngo mu bantu bitwa abakozi b'Imana harimo abashobora kuba babyitwa barihamagaye cyangwa bafite ibindi bintu byabahamagaye hakaba noneho nabahamagawe n'Imana urugero umuntu ashobora guhamagarwa na mwene wabo umuntu ashobora guhamagarwa n'amafaranga akavuga ati nabuza akazi none mu gushinga idini burya namenye ko harimo akantu umuntu ashobora kuza mu muhamagaro afite ibindi bintu bimukuruye atari Imana yo mu ijuru bahuye ngo koko imwinjize mu muhamagaro wayo none ni gute abakristo bamenye umukozi w'Imana wahamagawe n'Imana n'uwihamagaye nicyo kibazo ndi kubaza pasteur yego ya urakoze Joel Imana idufashe nibaza ko warutangira ubutu umukozi w'Imana umubwirwa n'iki mpere kuri aya magambo twese uko turi aha nawe n'abantu wenda turi kubwe n'abakozi b'Imana gusa hari imihamagaro nk'uko waruvuze usanga umuntu yarahamagare avuga ku Imana yamuhamagaye kuba pastor cyangwa se umuhanuzi umwigisha ya mihamagaro uko tubibona uko ari itanu wenda reka tuvuge kuri ibyo ngibi kuko naho ubundi icyo nari nshatse kuvuga nuko muri iri sezono rishyashya twese dukora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye yego naho rero ikintu kigoye nuko biragoye gusa nkaho wopoza umuntu ngo ndacyari ku ngingo ya mbere biragoye kopoza umuntu kubwira ngo Imana yarampamagaye kuba umuhanuzi cyangwa pasteur yego ibyo biragoye kuko nta uvuguruza Imana yes icyo ni icya kabiri icya gatatu nuko wari ukivuzeho no mukanya abantu arimo umuntu ashobora guhamagarwa kubwa impamvu zitandukanye ndatanga urugero
hari uhamagarwa na waruvuze kugiceri wenda navuga motif numvishe ko ibi bintu birimo akantu reka rero nange ntangira ikintu kuko kirimo mbese bigasa nkaho ari igitekerezo cyangwa afite ka programme no agatangira gutyo ariko nawe ntabwo ari twebwe tugomba kumucira ubanza ahubwo iminsi uko itambuka nibwo tugenda tumenya akaba nabahamagarwa n'abagenzi babo kuko bamwiyumvishemo afite impano abantu babisobanukiwe neza yuko kugira impano no guhamagarwa kugira ministeri biratandukanye umuntu ashobora kugira impano ifasha umubiri wa Kristo abantu bakuzuzwa bagafashwa n'ibindi nk'ibyo ariko guhamagarwa bwo tuzabiganiraho ubundi ni ikindi kintu yego now noneho rero hakaba nuhamagarwa nuwihamagara rwose umuntu ashobora kwihamagara kubera izindi mpamvu akaba none nuhamagarwa n'abantu kuko bamwiyumva muko nari mbivuze ariko nanone hakabaho nkwa mugani wa muntu wa mugani ariko binabaho nabahamagarwa na Satani na warahamagara kandi mwishusho bigaragara ko ari iby'ubumana noneho rero twebwe tuvuge kuri dutinde kuri babandi bavuga ko bahamagawe n'Imana havuga rero yuko cyo nari mvuze mu kanya ntibyoroshye ko umuntu wamwopoza kandi avuga ko yahamagawe n'Imana bibiliya igaragaza mu bihe by'intumwa birimo bakoraga ba Petero n'abandi barahaguruka nuko abatware b'icyo gihe abakuru b'amatorero abafarisayo n'abatambyi bakuru barabarwanya bati bano bantu barigira abantu b'Imana ibitangaza bakora bati ntibavuge mu izina rya Yesu noneho hari umugabo nibaza ko nawe yari muri bo ariko abaha igitekerezo twa Gamariel tupanze aravuga ati aba bantu mwabaretse ko ejo bundi hadutse abantu baravuga ngo natwe turahamagawe ariko uko iminsi yagiye itambuka ntitukibabona none rero kugira ngo tubarwanye mureke Imana ubwayo tubahe iminsi niba ari iby'Imana biragaragara niba ari ibintu bagiyemo kubera izindi mpamvu nabyo bizagaragara so icyo ni icyambere ibihe n'umwarimu mwiza icya kabiri n'imbuto z'umuntu kuko niba wigisha Yesu ukamwereka abantu kamere ya Yesu tukayibona Yesu ni urukundo Yesu ntiyigeze ahemukira abantu Yesu ntabwo yigeze atekinika Yesu ntiyigeze biravuga ngo yageragejwe mu buryo bwose ariko ntiyakora icyaha none rero nkavuga nti imbuto z'umuntu ni ikintu kiri ngombwa kuko nabigishwa bamukurikiye baramubwiye bati siko hazaza abavuga yuko batumwe nawe tuzababwirwa n'iki muza amagambo Yesu yamusubije bavuga ati muzababwirwa n'imbuto muzamenyera ku mbuto zabo ntago ari impano zabo kandi impano nazo zirakenewe kuko Imana iguhamagaye iguha ibigushoboza rero nkavuga nti icyo cya kabiri cyitwa imbuto nacyo ni ikintu cyo kwitondera rwose igiti cyiza ntabwo kivanaho imbuto mbi icyo umuntu yakwita cyose nibyo rero icyo ni ikintu cya kabiri cya gatatu nsorezaho ni ukuvangirwa uko ibihe bigenda bitambuka nkuko nabivuze hari umuntu utarasobanukirwa neza icyo Imana yamuhamagariye noneho rero uko agenda akura agakora amakosa ariko bitavuze yuko ari umufake oya ahubwo hari ibazo bijyanye na karakteri rimwe na rimwe imyifatire imikorere tuvuge umuntu ashobora kuba yarahamagawe ari nko mu mpano y'ubuhanuzi urugero ndimo ndatanga ariko uko agenda akura hakaba imyitwarire ituma abamukurikira bashidikanya yego ariko mu by'ukuri afitemo ikintu cy'Imana so nibaza ko rero abantu wenda bakuze mu mihamagaro bashobora kwitegereza umuntu bakavuga bati uyu muntu reka tumutandukanye n'amakosa ye dusigasire cya kintu cyiza afite kuko Imana nayo rega nuko ibanda natwe ni ukuvuga ko umuntu ashobora guhamagarwa n'Imana ariko mu mpamagaro w'Imana akaba yawukoreramo amakosa ariko burya ni byiza ko abantu bagira kankoresha ijambo n'ababarera mu buryo bw'umuhamagaro kuko buriya Imana iguhamagaye ukagira amahirwe ikaguha abakurera rwose kandi ukaba umwana mwiza amakosa aragabanuka kuko umuntu yiga ubwenge binyuze mu buryo bubiri wiga ubwenge
ubwo ndavuga ubwenge bukwinjiza mu mugambi w'Imana ubwo wamuhamagaro umuntu yiga ubwenge bitewe no kugerageza gatsindwa kananirwa kikubita hasi yamakosa twavugaga ariko ingaruka z'ibyo nuko iminsi kwitambuka ugenda ubona igihe kikujyana ugasanga amasomo yizi igihe cyaragiye ubundi bwenge bwa kabiri umuntu ashobora kubwiga bitewe nuko afite ababyeyi umubyeyi rero iyo umufite ubwo ndavuga umubyeyi mu mwami umubyeyi mu mwuka ku bantu babyita kose niyo nzira y'ubusamu yo kugabanya amakosa rwose Imana iguhaye umubyeyi mbese yihuse yihuse niba ari ubusamu niba ari ariko ndavuga nibyo nibyo inzira yihuse rwose kuko baca umugani w'ikinyarwanda ngo icyo niba ari umugani niba ari imvugo icyo icyo umutoya umwana abona ahagaze hejuru ku giti umusaza kibona yicaye nibyo rero nkibaza ko ibyo nabyo biri ngombwa ko ayo makosa rero nayo atuma dushidikanya ariko cyo nashatse gushimangira cyane ni ikintu kijyanye n'izo mbuto z'abantu icya kabiri ni wahamaga wuti ninde waguhamagaye noneho ibyo bikajyana na cyagihe uko iminsi itambuka ndumva ngira ngo nabangarukiyeho Imana ibahe umugisha aha reka tujye mu ngo gatoya muri iyi minsi mu miryango nyarwanda hariyongera ama divorce menshi nyamara mu batandukana harimo nabitwa ngo n'abakristo bo mu nsengero zitandukanye mubona bipfira he reka kugira ngo bikore neza cyangwa isomo nshaka ko abantu biga baze kurifata neza mu mpere mama pasteli mikorofone none mama pasteli ni nagiza ndamugira marene ni uw'umukobwa ugiye gushyingirwa afite inkangara irimo ubusa cyangwa n'ikibu kirimo ubusa ariko hagomba kutekerwamo impamba azitwaza mu rugo rwe mu bintu marene mama pastera atabura kubwira uwo mukobwa ugiye kubaka urugo ni ibiki atabura kumubwira nk'impamba y'inama n'impanuro kandi ugiye kubaka urugo ibi bintu ntuzi byibagirwa ukabimushyira mwako gaseke ukakamuha kakajyana mama paster umukobwa ugiye gushyingirwa wabereye marene ni ibiki utabura kumubwira yego murakoze nyemerera mbere y'uko mpita nsubiza icyo mbanze mvuge muri rusange aho ikibazo wakibanjirije cyo kuvuga ati ama divorce ndetse ari no mu bantu bitwa ko ari abantu b'Imana kandi itegeko ry'Imana rivuga ko Imana yanga divorce navuga ko ari ikibazo kigari kitavuga ko gifite ikibazo kimwe cyangwa se gifite gitera kimwe hari imiryango ya imiryango yagira ibibazo abantu ugasanga ni impfubyi bireza ari impfubyi nkuko yararangije kutubwira ku kimwe mu kintu gifasha kugabanya amakosa no kuba umuntu afite umubyeyi haba ari uwo mu mwuka no mu mubiri rero ubupfubyi tunavuze ku mwihariko w'igihugu cyacu nabwo buri mu kintu gituma ejo hacu hari imbere psycho yo gukora ibintu neza uruhererekane rwo guhererekana valeur zifasha zo kubaka ibyo abantu bagiye babona bitaba nka kwa kundi harimo nibindi harimo impindukire kuri society bavuga ko ubu dusigaye isesiga ari umudugudu no kuvuga ngo icyari imico cyari vanze habaga za kirazira ari kubibwirwa n'abakuru ubibwirwa na societe ubu ngubu dusigaye twigira henshi kandi tutazi nayo niyo mico y'ahantu byose tukabifata tukabivanga ukumva ko ntago hakiri ikintu twakwita umuco fatizo uheraho ubwira umuntu yewe byinshi so ibyo byose iyo rero bije umuntu akinjira mu itorero kuko wabajije uti no mu bantu b'Imana ntago itorero rigomba gusa ko rikora ku by'umwuka gusa rigomba kugera no mu mizi y'ibintu kugira ngo rifashe abantu no kuzagira ingwe ejo nziza zubatse kuko abo bantu baturuka mu miryango abo bantu bafite ibyo bikomere bitandukanye ijambo ry'Imana tuzi neza ko ari inkota ya mujya abiri irakubita ariko hagomba no kuba umwihariko ushyiraho ugatsikiza cyane ku kijyanye n'inyigisho y'ikintu runaka ushaka gukosora kubera ko na Bibiliya iravuga ngo mu minsi ya nyuma hazaba ibihe biruhije cyane uvuga ngo hazaba urwivange rwinshi uruvangitiranye isi yinjire mu itorero tubimenyere twese twumve niko bimeze ni rusange mu bantu ngaruke rero ku cyo washakaga cyane ko ari cyo mvuga kugira ngo wenda
nintakivuga abantu bumve aho ndi guturuka umukobwa umuha muri izo nce zose niba ko kubaye marene mu busobanuro butoya nzi bw'umumarene cyangwa se umushyingira ngira ngo niko bamwita mu Kinyarwanda umushyingira yabaga ari umuntu uza mu kimbo cy'umubyeyi w'umumama kuko umubyeyi wakubyaye ntago ari we wishimiye kugutanga ku mugabo rero bazanaga undi umusimbura ariko ufite ibwo bwenge bwose n'umutima wa kibyeyi kugufasha kugira ngo ashobore kuguha impano impanuro zose zo kukugeza hariye ibyo rero ntago byakorwaga umunsi umwe wa bridal shower nta nubwo byakorwaga wa munsi umwe gusa w'ibirori wabonye umufiance byakorwaga mu neguro za kera zakure ukiri isugi uri umukobwa mutoya upfunduye amabere ubu rero agaseke gasigaye gahabwa umuntu isaha imwe muri bradisha ariko se ubona ziriya nama zo muri bradisha wa bo hari abantu benshi batemera bavuga ati bradisha wahubwo nayisenye umuryango ntacyo bimaze ibi ubujye ujya muri mabradisha wa mama paste turanazigira hano mu itorero z'abantu ba Kristo banyu yego ariko nk'uko bivuze wenda ubwo nzagutumira twayikose ni ikiganiro urumva navuze ko nanze ku harito nk'iyo dutije turiho yonyine yaba inkuru ndashaka ko tunoshaho gato tutambuka wenda mbwira noshaho gato ya nge bridal shower nazigiyemo ariko icyo nakuyemo wenda atari tutajya dukora hano ni ikintu cyo kwigisha abantu ibintu biri traditional ariko bihabanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ariko ugasangana uruhererekane ni ibintu uvuga ngo ni ubumenyi ngo niko zubakwa uzabigenze gutya ariko ugasanga nta fatizo z'ahantu bikomoka ikindi kibamo ni ukukubwira umuntu experience yakubwira ko ari experience rusange ati umugabo n'umwana wundi umugabo ameza atya uzamwitwareho gutya ariko uwo muntu atandukanye n'uwo ngiye gushaka mu binyejana bitandukanye none ugasanga niho abantu bamwe benda bayoberwa neza se ibi ni package cyangwa se nicyo kintu kizanyubakira umwana yarakeneye kujyana mu rugo ariko siko byose ari bibi none se mwebwe yanyu muyikoruti gatoye ubwo urumva abantu bari kureba ikiganiro cyane harimo n'urubyiruko bati iyo bradisha wayo mu rusengero iyobowe na mama pasiteri yego yubase bavugira ibimeze okay narasenze nkorana na komite y'abadamu twarasenze kugira ngo Imana ituyobore kuko nyirizina bridal shower cyangwa se kuriya impuguro ntago ari igitekerezo ari kibi ariko se gikorwa gute muyihe approach rero twe twarasenze dusanga ko nk'itorero dukeneye kubikorera abakobwa bacu ariko byose byubakiye kukuri kw'ijambo ry'Imana utararengaho gatoye uranyihanganira nta kibazo muvuga ko kubikorera abakobwa banyu mu itorero ese mubikorera abenda gushaka gusa cyangwa mushobora no kubikorera n'abari mu kubyiruka abari kubyiruka ntago babyita bridal shower yego babari mu itsinda ry'urubyiruko yego mukagira wenda umwihariko w'abakobwa bakuze mukagira wenda n'undi mwihariko ariko noneho nyirizina bridal shower ni abantu benda kujya mu ngo yego nyirizina abakobwa bategura bridal shower ni abakobwa bakuru bagafatanya n'itsinda ry'abadamu noneho iyo bari kwigisha bategetswe bose kuhaba bityo nawe hari icyo uri kwigiramo ariko hari na za nyigisho duha abakobwa bakuze yego numva wenda naba masubije icyo rero navugaga twebwe by'umwihariko dufite n'agatabo kanditse icyo iyo uko duselebra iyo event nibyo twebwe duha agaciro n'impamvu twayobowe kubikora ngo kanditsemo iyo statement nagara gatabo ni nka page ariko karimo n'udutabo duhereza abakobwa bagiye kugenda sinabijyamo cyane ariko bibyo ngarutse ku kintu kugira ngo tukirangize ikibazo nyamukuru niki nihe mpamba waha umukobwa tuzi neza ko bibiliya ivuga ngo impano nziza kandi itunganye ituruka ku Uwiteka bibiliya kandi katwereka ubwenge bw'uburyo bubiri hari ubwenge bw'Imana butunganye kandi bukwiriye hakaba n'ubwenge bw'abantu cyangwa se bibiri nabi ibyerura inyamaswa abantu ubwenge bw'ubucakura ubwenge nuko ntuzabwira umugabo byose ubwenge bwacu bwa kimuntu bitewe n'ama experience twagiye twiga twasanze twe tutatanga ubwo bwenge ahubwo tubwira abantu kugira ubwenge bw'Imana ubwenge ni iki ubwenge ni Kristo ubwenge ni ijambo ry'Imana niba twaragutoje mu kuri kw'ijambo ry'Imana araba n'umukobwa utarajya no mu rugo rwawe
mukobwa tujya kumwuko abamaze no kugaragaza ko yitwaye neza akagaragaza icyitegererezo cy'umukristo uwo mukobwa ibyo byo byose tumufitemo ibyiringiro ko yahindutse kandi twizeye Imana ko atinjira mu rugo agati ndangagaciro ahubwo icyo tumubwira aho noneho nkuko Bibiliya ivuga ngo uhawe noneho n'icyerekezo cyo kumufasha ukwiriye noneho ubugiye ku applica byinshi eh kandi no gusohoza umugambi w'Imana igambirira wo kororoka ndetse no kugira urubyaro rwubaha Imana sinzi niba mbivuze neza ariko ibyo niho dutinda cyane kuko uwo mutima ukubiyemo byinshi ni ukubiyemo byinshi tukagusengera ariko nizera ko atariyo herezo twizera ko dukomeza gukansoling urugo rwanyu utwegera kuko abari urugendo ntaga bari herezo ry'ibintu byose nari nsubiye gato ndangize ku cya wa mutima wa Marene uwo Marene muri iki gihe ntago bakimushaka muri iyo sansa bashaka Marene muhuje uruhu muza kuzana amafoto neza Marene wo muri kiriya kirori cyonyine ubundi ntimuzongere kubonana kandi mu byukuri siwe wagakwiye kuba ari Marene so ngiye mbaye Marene hari nabo ntemerera kuko niba ntazashobora gukora ibyo bizangura suko kandi nabananze ariko uyo assignment ni byiza ko abantu bayimenya uyu mukoro uyu murimo w'uwo muntu w'umukimbo cy'umubyeyi ukazasohora neza reka ndangirizaho wow ngira ngo ibyo ni impanuro sireba cyane cyane mwabakobwa mwebwe mu mwenda gushaka pastor uko nabajije mama pastor namwe nshobora kubibabaza mubona aya makimbirane yo yiyongera mu miryango hato na hato kandi bikagenda bifata intera divorce no kongera gushaka abantu benshi bakabivugaho mu buryo butandukanye aba pasteli bamwe bati reka si icyaha kuba washa watandukana n'umuntu ukongera gushaka uwo mwatandukanya kiriho abandi bati reka da ni icyaha namahana ijambo ry'Imana ntiribyemera kuri Pastor Ronald divorce no kongera gushaka uwo mwashakanye wa mbere akiriho ubifata ute ubivuga hiki Jori rero ibisi ibintu twaganira no nibirebire nibiheda tubigire bigufi yego je nibaza ko twebwe twaba turi aba pastori cyangwa n'abakristo na titre yose musenyeri na papa ubwe nabandi ngira ngo reka nkoreshe ibyubahiro bitandukanye nta muntu numwe wari ukwiye kugira uburenganzira bwo kudefinisi icyaha icyo ari cyo ahubwo Imana niyo yita icyaha icyo ari cyo ndashaka kugira ngo mperaho ngawe bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko umuntu wese ashaka kubyuka mu gitondo akavuga ati iki ni icyaha urabyumva aya mazi urimo uranywa ni icyaha uko twegera n'urugero turebe dusubire rero ku ijambo ry'Imana icyo nashaka kuvuga Imana niyo ifite ububasha ubushobozi bwo kutwereka icyaha icyo ari cyo kubw'umwuka wera ijambo ry'Imana dusoma narutse rero ku bya divorce Imana rero iri claire mu ijambo ryayo Imana yanga divorce ubwo nari ubwo numvaga bamwe bashobora gutekereza bati uyu mupasiteri ahari ubwo avuze ngo icyaha ngira ngo mutaza kunyumva nabi ntabwo ari twe twita icyaha ko ari icyaha nta nubwo dufite ubwo burenganzira ngira ngo ugasobanuke neza ndikubyumva cyane nkuko wavuga ngo nka yamvugo ngo ukuri kuri relative yani magambo kuri kwawe siko kuri kwanjye ha rero niwasoza akeka ko nshaka kugaragaza yuko icyo wita icyaha giye ntakita icyaha ariko si icyo ndimo ndavuga icyo ndimo ndavuga nuko Imana iri claire ni idahinduka ni idefinisi kibi ni kiza donc dusubire rero muri Bibiliya urugo urushako kubana k'umugabo n'umugore si igitekerezo cya pasteli hanubwo ari igitekerezo cy'abandi cya societe n'umushinga w'Imana imaze rero kuwutegura ifite n'uburyo butekereza rero yaravuze ngo genda Imana yanga divorce mu byanditswe byera rero bibiliya bigaragaza yuko umuntu wanye na mugenzi we bagatandukana uri yakiriho atarapfa akongera agashaka undi aba ari umusambanyi ibyo mumbabarire si wabivuze ni ijambo ry'Imana rero hari bitari populaire bita
bitamenyerewe nk'iyo umuntu avuze gutya wenda abantu baro bati hari ibyo adasobanukiwe nta kibazo ariko reka dusobanukirwe ijambo ry'Imana wenda ubwo mutubabarire ubwenge buracya ntituramenya byinshi wenda ariko kaduhagarare ku bya Kristo kuko nkuko pasera tubwiye Kristo niwe kuri donc rero jewe niyo mpamvu navuze nti ni ibintu birebire ariko imfatiro zagiye zisenyuka ubu rero itorero yari kuye gufasha ahubwo abakiri bato kugira ngo imfatiro zanagaciro yavugaga za Bibiliya zongere zubakikwe neza umuntu ayinjire mu rushako adatekereza ko bishoboka ko nawe bya yabivamo uko buriya ikintu haye probabilité cyangwa se probabilité nuvuga ngo ikintu amahirwe yego kirashoboka ko cyazaba uko ubwo butigiye butrying aha ariko noneho iyo ugiye mu kintu uvuga uti nta option mfite nta mahitamo mfite nibyo ngibyo niko imana ibyo icyo ni cyambere yes noneho bikanatuma nabantu batabyihutira kubijyamwo ngo ndimo ndavuga wenda ibyatufasha no kubigabanya bigatuma umuntu atabyihutiramwo no tukagira abo Imana ikagira nabo nitorori kagira abo rishobora kuba rya yasigasira cyangwa barokoka basi ariko mvuye hejuru ku kibazo cyawe ntabwo reka nevuga ngo sinibaze nemera yuko divorce Imana itashyigikira ntabwo ijambo ry'Imana rishyigikira ubikora nk'umuntu ntabwo twe duca imanzi umuntu yagira intege nkeye ariko kugira intege nkeya ntibivuze yuko umuntu ari agomba kujustifia icyo yakoze rero nkasoza mvuga ngo reka twe gushyiramo amateori menshi kuko ari wabyumva aturiya mugabo wenda ntazi kesi yanjye ngira ngo urabyumva nibindi nange yanjye ntabwo uyize reka twumve ko rero twese dufite ibibazo ariko dufite Imana kandi niyo nyiri umushinga reka twe kwinjira cyane muri iyo divorce n'ikibitera n'impamvu abantu bagira ariko nsoza navuga nti umuntu ambajije kimwe mu bintu bitera divorce ni ukudategurwa tagira ubwo izo ndangaciro ngira ngo umuntu haguruka aziko divorce ari igihango katugite igihango ni covenant na alliance umuntu agiyemo noneho bikamufasha kutatekereza ko hari option cyanyuma nibaza ko cyaba gitera divorce no kwikunda hari impamvu nyinshi unakumva inyungu ze arizo ziri imbere ariko umuntu aramutse ateguwe neza akamenya imibanire y'umugabo n'umugore torori kagira twafasha byinshi kandi Imana yadutabara ndumva ngira ngo ntashatse kujya mu byinshi ariko mpagaza aho ngaho ngewe okay. Murakoze cameraman inanyemerere atunge kuri bana iri hariya hanyere kugira ngo hari amagambo avuga first of all ni right to get a church 2022 the year of kingdom manifestation no mwaka wo kugaragazwa ku bwami biri mu bakorinto ibice 4 ku murongo wa 20 iriya ntego y'uyu mwaka w'ibihumbi 2022 muri iri torero ishatse kuvuga iki murashaka kuzarangira ubwami bw'Imana bugaragajwe gute cyangwa bugaragaye gute mu bantu b'Imana murakoze bibiri ivuga ko ubwami bw'Imana nk'uko uriya murongo uvuga subw'amagambo ahubwo n'ubw'imbaraga imbaraga zigira guterera dukeneye kugaragazwa ku bwami kugira ngo izo mbaraga zibashe gukora umurimo wazo imbaraga z'Imana zikura abantu mu byaha Pawulo yaravuze ngo ubutumwa bw'umusaraba nizo mbaraga ayumva so rero ubwami bw'Imana iyo bugaragaye mu mbaraga zabwo icyambere abantu babona izo mbaraga zikura abantu mu byaha kubw'imbaraga kubw'umusaraba ubutumwa bwiza ntibudukoze isoni nkuko Pawulo yavuze kuko ariyo mbaraga y'Imana so tuvuga kuri ijambo ry'imbaraga rero imbaraga zikora bene ibyo imbaraga zikura zikiza indwara manifestation z'Imana ubwo ni uruhande rwa mbere cya kabiri ubwami bw'Imana biravuga ngo si ubwo kurya n'ubwo kunywa
ngo ahubwo ubwami bw'Imana icya mbere nubwo gukiranuka icya kabiri nubwo amahoro icya gatatu nubwo umunezero umwuka wera rero kugaragazwa ku bwami uyu mwaka gusenga kwacu nuko Imana duha icyerekezo turifuza kubona abantu basobanukirwa yuko ubwami bw'Imana nubwo gukiranuka bugaragaramo gukiranuka ngo bwa gusuye ubwo bwa bwageze muri wowe bwatashye mu rugo gukiranuka amahoro hanyuma ndetse n'ibyishimo cyangwa umunezero umwuka wera hanyuma na zambaraga zikora imirimo yazo zibohora abantu zakura mu byaha zubaka amago twavugaga rwose kuko abize barize abafite amashuri barayafite n'abafite amafaranga ariko hari imbaraga ndenga kamere supernatural power zigaragazwa mu bwami bw'Imana nk'uko bigaragara mu butumwa bwiza ndumva ngira ngo ariyo ntego twe Imana yaduhaye kandi iyo nsanganyamatsiko Imana ikomeje kuyigaragazamo koko kwaye gukomeye murakoze buri mwaka tugira uko Imana iyobora ariko cyane cyane muri bihe twanyuragamo bitanoroshye twasabaga Imana kugira ngo habe kugaragazwa ku bwami bw'Imana mu mbaraga zikomeye murabizi n'ingaruka twagiye tugira zadusize zasize ubuzima bw'abantu bubaye affected muri kote zose ingaruka za COVID rero harabihebye Imana rero mu bwami irahumuriza kandi imbaraga zayo zikabasha kugobotora abantu mu gitutu cy'umwanzi murakoze reka tuvuge ku giterane rero muteguye muteguye giterane ngaruka mwaka niko amakuru mfite ambwira ni giterane kimeze gute kizaba ryari kizaba kirimo abahe bakozi b'Imana byose byose murabitubwiraho bawo kino giterane dusanzwe dutegura ngaruka mwaka kandi gifite uyu twita Kingdom Explosion cyangwa se kwa ku bwami iyi ni inshuro ngira ngo ya kane twaba tugiye kugitegura nibeshye haciye ibihe bya COVID ntitwabasha kugitegura ariko Imana iduhaye agahenge muri iki gihe kugira ngo tubashe kugitegura igiterane cy'ubwami kandi Imana ishimwe ko kinajyanye n'insanganyamatsiko n'ubundi dufite muri iki gihe rero igiterane cyacu cyatumwe abakozi b'Imana batandukanye ndavuga nk'intumwa y'Imana Apostle Paul Gitwaza azaba ari kumwe natwe ndetse nanabibwira abantu yuko dufitanye umubano nawe dufitanye umubano nawe ntabwo kano dutumira umuntu gusa kuko tumuzi hivuga butumwa ya ahubwo ni umuntu dufata nk'umubyeyi ndabyo ngira ngo mbikubwire rwose kuko ntabwo tumaranye igihe kinini cyane mu rugendo ariko nkanje muzi kuva muri 97 rero kuba tubakurikirana ari abantu tuziho ubuhamya ndetse n'umurimo mwiza azaba ari kumwe natwe muri iki giterane no muri giterane dutegura muri uyu mwaka muri ku kwezi kwa karindwi Apostle Paul Gitwaza umuyobozi mukuru wa Zion Temple na Authentic Word Ministries good hanyuma dufite nundi mukozi w'Imana Apostle Peggy Apostle Peggy Scott ni umumama ukunze kuza muri iki gihugu cy'u Rwanda ariko ni umunyamerika nawe ni umubyeyi kuri twebwe mu rwego rw'uburyo ntabwo turi accountable kuri we directly ariko ni inshuti yagiye atubera umugisha cyane aje hano inshuro nyinshi abana b'itorero cyangwa abakristo b'itorero baramuzi Apostle Peggy rero ni umumama ufite inararibonye yigisha abapastori ufite imihamagaro itandukanye amagaro wo kumenya hanuza umuriho kandi ni intumwa rwose kuko afite n'abana arera mu buryo bw'umuhamagaro hano muri iki gihugu so hakaba noneho na nundi mukozi w'Imana nawe ni umuvandimwe duhuje abonitaga ababyeyi nakubwiraga mu mwanya ni umukozi w'Imana uri hano mu Rwanda bamwita Bishop Joseph Aje ni umugabo uturuka muri Ghana ariko yubatse itorero hano mu Rwanda so rero ni umugabo ukuze ufite naribonye wabaga mu Bwongereza no muri Ghana ariko ubu yoherejwe hano kugira ngo akore umurimo w'umisiyoneri yubatse itorero hariya rikomeye rifashije ubuzima bw'abantu igahanga azaba ari kumwe natwe yigisha abapastori kandi ni umukozi w'Imana w'icyitegererezo bimazemo imyaka kurenga 34 hanyuma dufite n'undi mukozi w'Imana nawe w'inshuti yacu witwa Pastor Lucius McDowell nawe ni umunyamerika
afite impano zitandukanye no muvuga butumwa afite itorero no muririmbyi no muhanzi azafite amasede hano afite impano rwose na album atandukanye kandi azatubera umugisha mufata nka mukuru wanje mu bijyanye no muhamagaro no umuntu w'Imana w'ishuti kandi twarasuranye turaziranye rero nabandi bakoze b'Imana b'ishuti bamwe tubana mu muhamagaro hano mu Rwanda tufata nk'ababyeyi abandi ni bakuru bacu abandi ni nk'abagenzi bacu mu muhamagaro rero azaba hari abandi batari kuri izo posters ariko bazakora umurimo utandukanye ariko abo ngabo nakwerekaga bane ni abantu twatumye by'umwihariko kugira ngo bazakora umurimo bawitangiye nta kindi baje gukora muri iyo minsi itanu iterane ryo zatangira ku itariki 20 z'uku kwezi kwa karindwi nyakanga tugisoze ku itariki 24 z'uku kwezi nanone azaba ari kwa gatatu kugeza isa kugeza ku cyumweru kiragitangira rusange kiragitangira saa 9 kugeza isa 2 z'ijoro n'abavuga butumwa batandukanye hanyuma mu gitondo by'umwihariko kuwa kane kwa gatanu kwa gatandatu mu gitondo hazajya haba inyigisho z'abakozi b'Imana nkawe nanjye bashumba n'abandi bafite imihamagaro itandukanye abozi b'amakorali abavuga butumwa imihamagaro yabo itandukanye ndumva ngira ngo naba ngerageje gutanga ishusho igiterane ngira ngo ni ibintu byumvikana ubwo no kuvuga ngo Dr. Paul Gitwaza arava muri Amerika hitira mu giterane hano koko yenda kwitabira Afrika haguruka azaza vuba cyane aze mu iki giterane cyahangaha muri Right Gate Church noneho kuri kuri 20 ni kuri le 24 noneho mu kwa 8 gatoya ku itariki 14 kugera kuri 21 akomereze nyine igiterane n'ubundi Zion Temple Celebration Center isanzwe ikora buri mwaka kitwa Afrika haguruka nizo gahunda ubwo ngubwo zizwi zikomeye nyine intumwa y'Imana Paul Gitwaza azitabira akigera mu Rwanda kugira ngo ni ibintu byiza cyane aha turimo tugenda tugana ku musozo w'iki kiganiro reka tubwire abantu bari badukurikiye bari hirya no hino kuzakurikira kiro giterane ngira ngo kizaba kiri live kuri YouTube yanyu yitwa ni Light Gate Church channel ni Light Gate Church irabiri munsi y'iki kiganiro ugende wiyabonesheho kugira ngo utazajya ucikwa n'ibikorwa bibera muri runo rusengero bizagende neza ndetse n'igiterane uzabashe kugikurikira cyangwa uzabashe no kuza live ni itorero riherereye itorero riherereye mu murenge wa Remera mu mudugu muntu za mu kagari ka Nyabisindu hano turi nyiranwe nyabisindu nibwo hanyuma hafi y'igiseminti hamenyerewe turi hagati ya Airtel headquarters za Airtel ndetse n'ishuri rya kaminuza yitwa East African University tukaba rero turi muri sale dukoresha iri neza hafi ya kaminuza na Airtel bifatanye gutyo cyangwa se ku muhanda wa KG 17 usa nkugana kuri stade amahoro cyangwa kuri petit stade ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane pastor reka tubashimire kuba mwaduhaye uyu mwanya mukatuganiriza ku bintu bigiye bitandukanye tuzakorana n'ibindi biganiro byinshi by'ivugabutumwa giterane dukomeze tukibwira abantu kugira ngo ubwami bw'Imana buzabashe kwaguka ku bantu benshi kandi Imana izabakoresha iby'ubutwari reka nk'uko twatangiye rero mama pastor adusengera n'ubundi dusoze n'isengesho rya pasiteri kugira ngo iki kiganiro aho kiri bugere abantu babashe gufashwa nacyo kandi bahinduke mu izina rya Yesu turagushimira Mana yacu mugisha uduhaye muri iki gicamunsi kugira ngo tubashe kuganira n'abakozi bawe waduhuje nabo kuri uyu munsi uhabwa icyubahiro tugushimiye amagambo meza jambo ry'Imana twaganiriye duhana ibitekerezo n'ukuri koko nk'uko twatangiye dusaba umwuka wawe yabanye natwe turasenga rero kugira ngo aya magambo na bino biganiro bikorewe hano bibe imbuto nzima itabora kugira ngo abazabyumva imitima yabo nayo izaba ubutaka bwiza
mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Reka icyo ugambiriye aba ari cyo gikorwa, kuko turi abawe nawe uri data. Tugushimiye Joel ndetse na team kuduha uyu mwanya wo kugira ngo tuganire nabo, kugira ngo data wera tubashe no kuvuga kuri iki giterane ndetse n'ibindi bintu byose bitandukanye twagani basha kubaka imitima y'abantu. Urakoze kutubana natwe, kandi urakoze kudushyigikira, kandi urakoze kuko n'abazumva iki kiganiro bazahabwa umugisha, kuko Imana itanga umugisha, kandi umugisha utanga iteka ryose tubonamo ibyiza. Urakoze rero kutubera Imana, umeze kuturagira intama zawe umugoroba wose n'iminsi iri imbere, utuzigame kandi udukomereze hafi kuko kwawe gukomeye. Tubisabye dushima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Thank you.